muri aya makuru kandi twabibabwiye tugitangira ko tuza kuba turi kumwe na Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney. Mwaramutse? Mwaramutse amahoro. Yego turi kumwe kandi n'umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubuzima Dr Mpunga Tarcisse. Bwakeye? Mwaramutse amahoro. Yego duhere kuri Minisitiri Gatabazi. Umujyi wa Kigali ushyizwe muri gahunda ya guma mu rugo mu gihe n'ubundi hari umubare munini w'abakozi bakoreraga mu ngo. Iyi guma mu rugo isobanuye ko n'ubundi bazakomeza gukora mu ngo cyangwa n'ubundi bazategereza gahunda ya guma mu rugo ibanze iveho? Murakoze cyane, ngira ngo uko bisobanutse hari uturere twashyizwe muri guma mu rugo. Ngira ngo ntibute ni akarere ka Rubavu, akarere ka Musanze, akarere ka Gicumbi, akarere ka Burera, akarere ka Nyagatare, akarere ka Rwamagana n'akarere ka Kamonyi ndetse n'umujyi wa Kigali muri za turere tubigize twose. Rero bashyizwe muri guma mu rugo. Guma mu rugo bivuga kuguma mu rugo ukasohokamo ari uko ugiye kureba ibyangombwa bikenewe muri urwo rugo. Noneho nta nubwo bireba abakozi ba leta gusa cyangwa abakozi b'ibigo bya leta, birareba abaturage bose kuguma mu ngo zabo bakavamo uko bagiye gukora ibintu bidasanzwe bikenewe mu rugo rwabo. Mu mujyi wa Kigali ho noneho kuguma mu rugo byihariye kuko ahandi mu turere two hirya ashobora gusohokamo akajya kuzana ibikenerwa mu rugo kugira ngo abe yarya mu murima, biri mu murima. Ariko hano mu mujyi wa Kigali ho birasaba ko abantu baguma mu rugo bakavamo kuko ari impamvu idasanzwe, kandi kuguma mu rugo bivuga gutuma icyorezo kidakwirakwira hirya no hino. Rero abakozi rero bazaguma mu ngo zabo, ahazajya gukora n'ubundi babandi bakenewe ku kazi kandi nabo babifitiye icyangombwa kibigaragaza ko bakenewe mu kazi kabo. Turasaba abakoresha gutanga icyangombwa kigaragaza ko uwo mukozi koko akenewe by'umwihariko, kandi abantu ntibabikoreshe mu buryo bwo gushaka kugira ngo basohoke. Dr Mpunga Tarcisse, mu byemezo by'inama y'abaminisitiri harimo ingingo ivuga ko ibikorwa by'ubukerarugendo nk'amahoteli bizakomeza hirindwa COVID-19. Ese ubwo bivuze ko nubwo umujyi wa Kigali ugiye muri guma mu rugo, amahoteli n'abakozi bayo bo iyi gahunda itabareba, cyangwa bivuze ko ibi bikorwa by'ubukerarugendo bizakomeza mu turere tutashyizwe muri guma mu rugo gusa? Mwakoze. Gahunda y'ubukerarugendo izakomeza mu gihugu cyose. Amahoteli azaba afite abagenzi barimo tuyakurikirana by'umwihariko. Abantu barimo usanga baraza tukabapima tukabakurikirana, aho muri aya moteri tubakurikirana hari abakozi bazaba babishinzwe n'abakozi babo babishinzwe kubafasha, nabo bazakurikiranwa, bazajya bapimwa buri minsi, buri byumweru bibiri barapimwa, kandi benshi tuba banakingiwe n'abasigaye bakingira muri iki cyumweru. Yego. Hanyuma Minisitiri Gatabazi, ubushize twabonye leta ifasha abatishoboye ibaha ibiribwa n'izindi nyunganizi. Ese muri iyi minsi 10 yaguma mu rugo aho mu mujyi wa Kigali no mu turere 8 twavuze nabwo bizakorwa? Murakoze cyane. Nagira ngo kuri iyi ngingo mwari mumbajijeho mbone nuko mbwira abaturarwanda abatuye muri turere twashyizwe muri guma mu rugo, cyane cyane umujyi wa Kigali. Hari ibyagaragaye mu bushize igihe za guma mu rugo zabaga zashyizweho, wajyaga kubona ukabona abantu babyukiye muri gare, abantu bari kubahambira utwabo bavuye mu mujyi bagiye mu cyaro bagiye gushaka imibereho, kubera ko wenda bari batuzwe n'uko bakora umunsi ku munsi. Nagira ngo tubahumurize, tubabwire ko leta yabatekerejeho. Inama y'abaminisitiri yaganiriye ku buryo bwo kubafasha. Umujyi wa Kigali uri kubitegura ku buryo hashatswe ibiribwa by'ibanze bishobora kuba byabafasha muri iyi minsi 10. Kandi ngira ngo kutagenda kwabo, kutazerera, kutava ahantu ujya ahandi byafasha gutuma icyo kibazo kidakwirakwizwa hirya no hino. Rero byaratekerejwe mu mirenge, mu tugari, mu midugudu, mu masibo, hari ababishinzwe bazabagezaho ibyo kurya, ndetse n'undi wese atari abo bakozi wenda basanzwe bajya kabyizi, abapagasi n'abandi bantu baba baje gushaka imibereho, n'undi wenda wabona kuko ibyo yari afite mu minsi 10 bitari bumuhaze, muri iyo minsi 10 yakwegera inzego z'ibanze nazo zabagenda mu ngo kugira ngo zibahumurize kandi zibafashe. Hazakorwa rero ibikorwa byarateguwe, serivisi zibishinzwe ziri kwitegura ku buryo zizabafasha muri iyo minsi 10. Tuba dusaba kugira ngo abantu kuko batirwa bavuga ngo ndagiye mu cyaro zagaruka nyuma ya guma mu rugo, ntibatuze bagume hamwe. Leta yarabatekereje. Ibyo byose bizakorwa muri umujyi wa Kigali ndetse no mu mijyi ya Musanze nayo hari abantu benshi baba baraturutse hirya no hino bakaza gushaka imibereho. Iminsi 10 bari myinshi ku buryo yayimara atakoze ngo yinjize amafaranga. Mu mujyi wa Rubavu naho nuko kuko nabyo bizatekerezwa, no mu yindi mijyi za Nyagatare, iriya mijyi hirya no hino za Gicumbi, iyo mijyi irimo abantu baba baraturutse mu byaro baraje gushaka imibereho,
batuzwe n'umunsi ku munsi kuba bagiye mu kazi, ariko n'abandi bandi bafite ubushobozi bukeya, ibyo byose byatekerejwe. aho ngaho ni ku birebana n'ubufasha. Hanyuma Dr Mpunga Taxis, muri Guma mu Rugo y'ubushize hari ibikorwa bitandukanye byagiye bikorwa, harimo no gupima kugera ku nzego zo hasi. Ubu bwo ibi bikorwa byaba bihari, muri rusange hazakorwa iki hagamijwe kugabanya ubwandu? Hazakorwa ibintu nka bitatu. Icya mbere ni ugufasha abantu barwariye mu ngo kugira ngo bakurikiranwe umunsi ku wundi, abarembye bashobora kuba bamenyekana, bitabweho, bagezwe kwa muganga aho bikenewe. Abafite nabo bashobora gukurikiranwa mu ngo nabo bagerweho umunsi ku wundi kugira ngo tumenye uko bahagaze. Icya kabiri, hari abakozi ba leta mwaze mubivuga, ubu bashyizwe mu tugari no mu midugudu, niho bagiye gukorera kugira ngo bafashe inzego z'ibanze muri iyo gahunda yo gukurikirana abarwayi no gufasha n'abandi no mu byo byose by'ubufasha bukenewe. Ariko muri icyo gihe nanone guhera ku wa gatandatu naho hazatangira igikorwa cyo gupima abantu mu ngo, aho hose ari muri Guma mu Rugo, zagiye zitoranywa ku buryo byaduha ishusho y'uko ubwandu buhagaze mu banyarwanda bose aho ngaho. Ibyo bizatuma aho bizagaragara ko hari abantu benshi hari ubwandu bwinshi, hapimwa abandi bantu biyongereho basigaye, nabo bifashe kubakurikirana no kugabanya ko bagomba gukwirakwiza iyo ndwara. Hanyuma umujyi wa Kigali n'uturere 8 bishyizwe rero muri Guma mu Rugo, mu gihe ibindi bice by'igihugu biri mu ngamba zisanzweho. Minisitiri Gatabazi, ni iki kizakorwa kugira ngo abaturage batavanga cyangwa se batiteranya izi ngamba? Ubundi mu turere turi tutavuzwe hazakomezwa gahunda zatekerejwe zanavuzwe kugira ngo hatabaho no kubyitiranya nk'uko mwari mubivuze. Byasobanutse mu maradiyo, inzego z'ibanze guhera ku mudugudu, ku isibo, inzego z'uturere, radiyo zizakoreshwa, radiyo z'abaturage, ibiganiro bizakomeza gucaho ku maradiyo, ndetse n'abayobozi b'inzego z'ibanze begereye abaturage bazakomeza ibiganiro. Kandi twanasabye yuko amadini, amatorero, abafatanyabikorwa bandi ba civil society, mu miryango itegamiye kuri leta, abo bose bafite mu nshingano zabo ubukangurambaga, twabasabye kugira ngo badufashe kugira ngo dufatanye muri iki gikorwa. Ikindi ngira ngo nibutse abayobozi b'inzego z'ibanze no kwirinda guhutaza abaturage, rwose turagira ngo tubyamagane ibyagiye bigaragara. Ntabwo rwose ari imiyoborere mu Rwanda twemera ko umuturage ari umunyagitinyiro, twemera ko umuturage akwiye kubahwa, twemera ko umuturage akwiye kugirwa inama, akigishwa, akibutswa, akabwirizwa, akanumvwa. Rimwe na rimwe aba afite n'impamvu ye ugomba kumva kugira ngo utamuhutaza. Tukaba dusaba kugira ngo abayobozi b'inzego z'ibanze bakoreshe imbaraga mu bukangurambaga, bakoreshe imbaraga mu biganiro bitambuka ku maradiyo, basobanure, byumvikane. Ariko tukanabwira n'abaturage nabo ko iyo hagishyirwaho gahunda nk'iyi ngiyi yatekerejweho, igomba gukorwa mu buryo bwubahiriza ibyateganyijwe, ari ukwambara agapfukamunwa neza, ari ugukoresha ayo mazi bakaraba neza, ari guhana intera n'ibindi biba bibujijwe. Ibyo bintu twakomeje kuvuga by'utubari dufunze, tugomba kuba dufunze, amaresitora yafunzwe, abantu babwiye kuba baguma mu rugo mu ngo zabo, ndetse n'ahandi mu tundi turere nabo bafite gahunda zihariye nazo zavuzwe, kuzubahiriza nibyo bituma zaguma mu rugo zitongera kubaho. Rero turagira ngo tubwire abayobozi bareka guhutaza abaturage, ariko n'abaturage nabo bumve ko ibiba byashyizweho ari mu nyungu zabo, kandi kubyubahiriza bituma ndetse nabyo ibyo byemezo bitongera kuzafatwa. Bivuze ko abayobozi mu nzego barimo bagomba guhindura imikorere cyangwa bararushaho gukomeza gukora uko bakoraga? Ni uguhindura imikorere, ni ugukorana n'umutimanama wabo, bakirinda kamere zimwe z'abantu bamwe bahubuka bagafata ibyemezo bitari byo, bakaba bakora ibintu bihutaza umuturage. Ariko ikindi gikuru cyane ni ukuvuga ko n'abazajya bahutaza abaturage bazajya babihanirwa, ndetse n'abayobozi bakwiye gukurikirana ku buryo abayobozi bose bakora bubaha ikiremwa muntu, bubaha umuturage. Ariko n'abaturage nabo turabibutsa ko bafite inshingano, hari ibyo babasabwa, hari ibyo baba babwiwe, hari ibyo baba bibukijwe, bagomba kumva ko nabo bagomba kubyubahiriza mu nyungu zo kwirinda kwabo. Hanyuma Dr Mpunga Taxis, iyi gahunda ya Guma mu Rugo mubona izafasha ku rwego rungana iki kugabanya ubwandu bw'iki cyorezo? Dufite icyizere ko izagabanya gukwirakwira kw'indwara ku kigero cy'hejuru ya 70%, mu gihe byaba yubahirijwe. Ariko ubwo bivuze ko tuzakomeza gukurikirana abarwayi barwariye mu ngo igihe kirekire kugira ngo batazaguma kwanduza abandi. Na nyuma ya Guma mu Rugo hazaguma iyo gahunda yo kubakurikirana, tuba twamaze kubapima tuzi aho baherereye, byatuma ubwandu bugabanuka tugasubira ku kigero nk'icyo twariho mu mezi abiri ashize.
muvuze gupima hakaba hari amakuru avuga ko kugeza ubu haba hari n'ibindi bikoresho bishya umuturage yakwigurira akabasha kwipima COVID-19 ibi byo birakorwa bite? Ni uburyo bushya bwo gupima covid ntabwo buragera mu Rwanda, turakora n'ibihugu n'inganda zimaze kubukora kugira ngo nabwo tube twabuzana bugera mu Rwanda, nabwo tuzasobanurira abanyarwanda uburyo bwabikoresha. Byafasha ko buri muntu wese nyine yajya yipima ateze kujya kwa muganga, yakamenya uko ahagaze, bigatuma yirinda akarinda n'umuryango we. Hanyuma tuvire rimwe kuri iyi ngingo n'ubundi hari gahunda, iyi gahunda Guma mu Rugo ije n'ubundi hagikomeje gahunda yo gukingira abaturage. Ubu gukingira kuzafasha iki by'umwihariko mu mujyi wa Kigali no mu turere twugarijwe n'icyorezo ku birebana nyine no gukomeza kwirinda? Gukingira ni imwe mu nkingi zikomeye zo kurwanya na covid. Biragaragara ko abantu bakingiwe batazahazwa n'indwara, n'iyo arwaye ntabwo aremba. Turakomeza gushyiramo imbaraga, inkingo zose turakomeza kuzitanga, abazikeneye aho hose n'abari muri Guma mu Rugo baraguma gukingirwa. Baratuhereza ubutumwa buhamagara kuza kwikingiza aho twateguye, niyo ngombwa tubasange no mu ngo zabo. Hanyuma Minisitiri Gatabazi, iyi minsi 10 iramutse irangiye ubwandu bushyiri hejuru, gahunda ya Guma mu Rugo yakomeza cyangwa se hari ukundi byagenda? Murakoze cyane, ngira ngo Guma mu Rugo ishyirwaho ari uko hafashwe ibipimo byavuye mu bigaragazwa na serivisi z'ubuzima, bigaragaza ko ubwandu bwazamutse ku gipimo gikabije, ariyo mpamvu hashyirwaho Guma mu Rugo. Guma mu Rugo rero kugira ngo hatabaho iyindi, ni imyitwarire y'abaturage izaba yabigaragaje, kandi ubwiyongere bukomeje kubaho, hafatwa izindi ngamba nazo ziba zikomeye kurushaho no kongera iyo Guma mu Rugo. Rero aho kugira ngo rero abantu babikerense, babisuzugure, babifate nk'ibintu bisanzwe, babyubahiriza muri iyi minsi, ko iminsi 10 ni iminsi ibihagije kugira ngo hari n'uwaba waranduye, hari igihe ubukana buba bwagabanutse, n'uwavuwe aba yakize. Iminsi 10 yari iminsi myinshi ishobora gutuma hagira igihinduka mu buryo bwo kwandura kw'abaturage. Turagira rero ngo dusabe ko tutatekereza ngo iminsi 10 iramutse irangiye ubwandu bwiyongera hakorwa iki, ahubwo tubyubahirize kugira ngo iyo minsi nirangira ikizafatwa kizaba cyajyanye n'imyitwarire y'abaturage bakomeje kugaragaza. Kuko ubwandu bwiyongera iyo abantu bava mu ngo zabo bagenda bahura n'abandi, ariko iyo abantu bagumye hamwe ubwandu buragabanuka, n'abari barwaye iyo bakurikiranywe batangiye gukira cyangwa se koroherwa. Numva rero tutareba ngo iminsi 10 bizagenda bite, ahubwo dukore muri iyo minsi 10 twubahiriza ibisabwa mu buryo bukwiriye, ndetse no mu ngo tubyubahirize. Ahasigaye nyuma y'iminsi 10 bizagenwe n'uko ibipimo bizaba bimeze, ariko dukore iyi minsi tuhawe. Hanyuma Dr. Nkunga, hari abemeza ko ubwiyongere bw'ubwandu n'impfu birimo kugaragara biterwa hanini na ya virusi ya Delta. Mwebwe murabivugaho iki? Hanyuma abaturage bo mu mujyi wa Kigali no mu turere twashyizwe muri gahunda ya Guma mu Rugo bakagirwa ihe nama kugira ngo nimba ari virusi koko nayo idakomeza kubageraho ubukana cyane? Murakoze, nibyo mu bipimo turi gukora muri iyi minsi biragaragara ko 60% y'abandura bafite iyi virusi nshyashya ya Delta, ari nayo ntandaro y'ubwandu buzamuka cyane n'abapfa bakiyongera n'abajya kwa muganga. Inama rero nagira abantu cyangwa se nanjye nakwigira nuko ikintu cyonyine cyatuma iyi virusi reka gukwirakwira nuko tugabanya ingendo, tugabanya ibintu bitubuza n'abandi bituma twandura. Abarwayi bazaba bariho muri minsi 10 benshi bazaba bariho bakira, abazaba basigaye bashyira muri gahunda ihereye kubakurikirana, byatuma tuhashya ubwandu. Kandi ikindi no gukingira bagenda byiyongera, bifasha ko n'abantu bakingiwe baba benshi kurusha uko bari basanzwe mu byiciro byose, ari abakora n'abadakora, abakuze n'abari mu mirimo, byatuma tuguma guhangana n'indwara noneho tugasubira mu buzima busanzwe. Minisitiri Gatabazi, twanzura ari aba bagiye kujya muri Guma mu Rugo n'abandi batarayishyizwemo, muri rusange buri wese ari icyo asabwa? Murakoze cyane, ngira ngo buri wese afite icyo asabwa cya mbere ni ukwirinda, akumva ko atagomba kwirinda polisi, kwirinda abayobozi b'inzego z'ibanze, kwambara agapfukamunwa uko bamubonye cyangwa agiye guhura nabo, akumva ko agomba akakambara neza, agapfukamunwa, akagapfuka n'amazuru. Ntabwo ari agapfukamunwa gusa kugira ngo amazuru asigare hanze,
ikindi byo guhana intera bakabyubahiriza ndetse no gukaraba kenshi bishoboka kuko ushobora gukaraba rimwe ugafata kuri telefone ukongera ugafata ku bindi ukwiye gukaraba kenshi ndetse na telefone bakazitunganya bakajya bazihanagura mu buryo buhagije naho bafata hose ariko ikindi njyamo tunibutse ni abarwaye bagomba kuguma mu ngo zabo ndetse no mu turere tutashyizwe muri guma mu rugo abarwaye bagomba kuguma mu rugo ndetse tukaba turasaba ko n'abari muri urwo rugo rurimo abarwayi umwe cyangwa babiri baba bakwiriye kutagenda kubera ko haba hari risike haba hari ibyago by'uko bashobora kugenda nabo wenda bakaba banduye ari uko wenda bataripimisha ngo bamenye uko bahagaze turasaba rero ko n'abarwaye baguma mu ngo zabo tugasaba abajyanama b'ubuzima abayobozi b'inzego z'ibanze gusura abo baturage kubegera abo barwaye no mu turere twose bafite n'ibibazo rimwe na rimwe by'imibereho bakabegera kugira ngo barebe ibibazo bafite barebe ibyo bakeneye babafashe nk'umuryango nyarwanda abaturanyi babo bakwiye kuba babafasha mu buryo bwo kubona ibyo barya ndetse noneho naho bitashobotse leta ikaba yagira uruhare mu gufasha abantu baba bahuye n'ibyago byo kwandura iyi COVID-19 kandi basabwa kuguma mu ngo zabo ko byaragaragaye mu minsi yashize hari abantu barwaye bagiye bahura basohoka byagaragaye mu makuru hirya no hino umuntu akaba arwaye bakamusanga ku gasantere yagiye guhaha akaba arwaye ugahana mu mujyi ari gutembera ndetse hari n'abagiye bafatwa barwaye bagiye gutwara imodoka zitwara abagenzi ibyo byose niba urwaye icara hamwe wubahiriza ibyo bagusaba iminsi mike uzaba wakize nubona n'iyo miti uyubahirize ndetse niba hari ikibazo gihari kigaragaza ubu bashaka no gushyiraho imirongo ya telefone ihagije yo kuzashobora kuba twafasha abantu bose bazaba bakeneye ubutabazi n'ubufasha bundi bunyuranye mu kanya gato iraba yashatswe igezwe ku baturage ariko tukajya ku buyobozi b'inzego z'ibanze kwegera abaturage mu buryo bwo kumenya ibibazo byose bahura nabyo umunsi ku munsi noneho iminsi 10 ndetse no ku tundi turere impinduka izaba yabaye ikindi nagira ngo nanangirizeho nuko nubwo twashyizwe muri guma mu rugo hari tundi turere tugaragaza ibipimo biri hejuru uturere twa Muhanga uturere twa Gakenke uturere twa Huye za Rusizi za Karongi utwo turere natwo tugenda tugaragaza ko dufite ibipimo bigenda bizamuka hejuru ariko natwo abaturage baho nibumve ko kuba batashyizwe mu rugo bibahaye umwanya wo kwidagadura uko bashatse bumve ko nabo kudashyirwa muri guma mu rugo ari umwanya wo kugira ngo bafasabe ko ubwo bukana kwandura kugenda bagomba kugabanuka kugira ngo nabo ejo bundi bitazaba ngombwa ko dufata icyemezo cyo kugira ngo nabo tubashyire muri guma mu rugo hanyuma n'iby'ubukerarugendo nabyo nubwo byakomeje ku bantu bava mu mahanga baza mu gihugu cyacu turasaba abaturage kuguma hamwe aho kugira ngo bavuge ubwo nahagaze mu kazi ngiye kujya Karongi ku mazi ngiye kujya mu Kagera oya byemerewe abakerarugendo bavuye mu mahanga ndetse no kumenyesha ko hari za gahunda zihari zizakomeza gukorwa zikurikiza amabwiriza aba yatanzwe yo kwirinda COVID-19 hirya no hino mu gihugu. Murakoze cyane Minisitiri Gatabazi Jean Marie Vianney Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu murakoze namwe kandi turifuza abanyarwanda ibihe byiza no kumva ko ibyemezo biba byafashwe biba byatekerejweho biba byaganiriweho ibibazo by'ubukungu by'abantu babura akazi bakoraga bizinesi zibateza imbere biba byahagaze icyo gipimo cyose biganirwaho tukareba icyo abantu batakaza tukareba ko abantu babura akazi babura amafaranga binjizaga ndetse na leta n'imisoro yayo nayo iba yahagaze ibyo byose birabarwa ariko twabishyira mu gipimo n'ubuzima bw'abaturage bashobora kuba bahagwa turwaje abaturage 5,000 10,000 bakajya mu bitaro bakeneye umwuka bakeneye abaganga bakeneye kwitabwaho n'abandi barwaye indwara zisanzwe ibyo byose tuba twabibaze tukavuga icyemezo dufashe nicyo kurengera ubuzima muri rusange ariko tutirengaje ko ubukungu nabwo buhazaharira bityo rero birasaba kugira ngo abantu babyubahirize kugira ngo tuve muri COVID-19 n'inkingo zizaba ziyongera noneho abantu basubire mu buzima busanzwe hanyuma n'ikindi kitavuzweho mu mujyi wa Kigali twaganiriyeho kijyanye no gushyingura ari za Rusororo ari za handi hari amarimbi hanyuranye hari abantu bagenda bakajya ku marimbi bakahagera 15 bemewe gushyingura bakajya gushyingura abandi bagera kuri 100 ngahe bakaguma hafi aho ku marimbi ubundi baraza bakajya gukora barenze 100 200 300 byagiye bigaragara turagira ngo tumenyeshe abaturage ko ibyo bintu byavanyweho azajya gushyingura abantu 15 kandi twasabye ko no hino bashyingura abantu mu buryo busanzwe abapfuye mu buryo busanzwe cyangwa se abishwe na COVID-19 abantu bakwirinda kujyayo ari benshi tukagabanya ubwo buryo n'uruza ruba ruri mu baturage rushobora kuba rwatuma COVID-19
ikwirakwira hirya no hino. Murakoze cyane. Murakoze kandi namwe Dr Mpunga Tharcisse, umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubuzima. Ndabashimiye, murakoze.